None se mumeze mutanga? Teddy natubwire se ko ndeba wagira ngo Se ko twagusuye? Ndeba wagira ngo Ndwaye. Warwaye ute se? Yewe, maze iminsi ndwaye malariya. Aho se ko abantu bose barwaye malariya wa? Uravuga iki? Neza neza. Malariya ireze sana. Supanete se nta mbaraga ikigira? Imibu se ko iri kurira naho uri kugenda? Ejo bundi mperutse gucomeka na kakandi bacomeka k'amazi, n'ubundi byaje kurangira, ariko nanjye mu gitondo nsanze imibu rwose yaniriye umwana. Ariko se burya reka mbabwire, supanete ni nziza, ariko umenye ko supanete tuyisanga mu buriri, ntituba tuyifite aho tugenda Wa hose. mugani. Tuyisanga mu Ngiye kujya ngenda nyambaye. Abantu bo mu cyaro wa mugani babigenza bate? Ni mu cyaro gusa se? Naho urayigenda. Rero ngo abantu batera imiti nuko. Ubwo naba naho batera imiti hirya hino. Yego yego. Ariko naho haba ibihuru. Umeze mute se? Twari turi aho. Kereka Teddy natu ariko Tereza. atubwiye ko arwaye. Nanjye Mu cyaro bamwitaga Tereza. Nageze i Kigali. Yanzuye. Nageze i Kigali nta Tereza. Yageze hano ngo Tereza araryihanagura ngo Ubu Ariko waba uri i Kigali ukitwa ngo ni Tereza. Teddy we. Ubu ni Teddy. Umuntu w'umukecuru ngo ni Teddy. Ni Teddy nyine. Imana Umusaza data. ni umuntu. Uzi ni Odi, Imana karibu, data. karibu nyirafu. Uyu se nawe ni nyira. Eko murabateranije ra? Isese yaturuka. Urama. Ese ko Muraho neza. Karibu. Muraho Tere. Reka mpaguruke Muraho ariko cyane. narwaye. Turaho Yego neza. ko dore Muraho muraho. mwana wa Yo, naguherukaga kera. Iminsi myinshi. Yeza kuza. Ubundi se wagira ngo kumubona biroroshye? Umva, muheruka kera cyane. Ntiwapfa kumfatisha. None ndabona uyu munsi ari hano. Ah, twaje gusura Tereza. Twaje kwa Tereza. Twaje. Singenzi bose bakambwira ngo yaje gusura ngo mu makibari. Ngaho rwose reka nkubwire. Yimukiye hano uramenye. Ese aracyahikoza se? Niwe usigaye Usigaye abantu. mba hano. Niwe usigaye. Hano se sinahabona. Gusa bari bambwiye ngo wararwaye. Aya, hano Nzi iwawe nza nje kukureba, barambwira ngo waje ngo nawe kureba. Ko naherutse muri Kwa inshuti se Makibari. ntabwo yakubwiye ajya kwimuka? Reka reka. Ntabyo yarazi. Ibyo kurwara. Reka Kigali se ko ari ukuhora muri ibyo. Rebaga mana yanjye. Mwari mumeze neza ariko? Turashima Imana. Usanze turi kuganira ikintu gishekeje. Bivuge. Ntabwo nzuri yaguhereza. Kuri kubaza nyoko wamwibwira. Ntabwo agiye yaguhereza. Niyo ngo uyu mwana Ariko no mu kizami kigoye nize amashuri abayabaye. Dore Umbabarire cyane. Tereza. Tereza mu cyaro bamwitaga Tereza, akigera inaha i Kigali ngo yitwa Te. Ama we ko witwa Nzuri? Tereza se Yari ukuntu aracyagikoza? Nyamirambo. Uretse njye ryokamye nitwa Nyirafuku. Ukarigumana. Reka njye kwa mana ngo harya ngo so nakwita nabi ngo. Nakwita nabi. Rero nawe Iswa nakwanga kwita nabi. Naragowe koko. Nyirafuku. Ndanze mbaye Nyirafuku. Ni Kigali Nyirafuku. Nyirafu ko wazariye. Ahantu hose. Ameze akaryita ngo ki? Nyirafufu nkitwa mukizi. Ka Nyirafufu. Uzashaka ka ye cyangwa ujye bagahina bavuge Nyirafufu. nyirafufu Eh. cyangwa fufu. Fufu. Ntabwo Aha. fufu bisobanura. Nahandi nta fuku nta fufu. Oya, fufu uri kumva akantu keza. Nahandi nta fuku nta fufu. Bazakomeza banyite ibyanjye. Ngo mugiye kuvuga fufu, fufu se ni nyina. Fufu se ntaho bihurira. Ntaho bihuriye. Ifufu fufu se bihurira. Reka tukagorofanura ariko nawe ujye mu Oya. Nitwa ngwikizi. Ndaza kukwigaho nzakababwira ubutaha. Nta nyirafufu. Nta kazina. Yewe, nta fufu ariko ni Nyirafuku nyine. Abo baheruka, reka abo baheruka mu mashuri bajye batubwira. Tuzareba ukuntu tubikora. Ayo tuzitwa wa. None se amakuru? Ni meza. Njye rero wanjye ntaratangira. Eh? Nibwo abanyu baratangiye. Naraye mujyanye. Abakize batangiye. Yamaze kugera ku ishuri. Yamaze kujya ariko biragoye ukagira Imana wewe. Ahubwo nyirashaka kubabaza bakiza. Uzi ka gasambu habagamo urutoki hariya hirya hariya ku muko. Ku muko habaga n'utuntu Nabonaga n'amapera. Ayiwe. Oya, bageze Naragatanze nyabo. bageze no kwa Baragata kubera abana. Kandi sha. Agoko. None se umuntu ni Kugira ngo muhoze agende. Hariya hantu harimo hajya iterambere. None sinihebye ayahese. Urimo akantu se. Aratugurira bugo. Warasaba. Byanze no kujyamo. Byanze kujyamo. Iterambere Mana nizeye ko yanjye. bataguhenze. Yego, iyi leta iriho iradushyiriramo imiyaga, ndabyemera pe. Ariko ntihabura ay'ibikoresho. Ya baba baba baba, naguze amakaye akangari kose, akangari. Abacuruzi nabo ntibayoberwa None nuko amakayi wari bya abanyeshuri bikaye ngo batangiye. binini Ariko binini. reka mbabwire. Urabizi wowe. Y'abanyeshuri. Hari ibintu byita binini binini biruta ibindi byose Ubwo gutya. ni registre. Ubwo ni registre. Y'ubururu. Ariko reka Ugenda ukadubura. Njye nari nzi ko nagura kimwe, umwana akagenda akakigamo umwaka wose. Akajya yandika uruhande rumwe. None Ngo registre mukayigamo umwaka wose ari kimwe. Barambwiye ni ibi bine. Nyirafu kuyize ariko nyirafu yakurengeye koko uzi ku bwa Habyarimana. Oya, nabwo hari imbere, nabwo ahubwo banza ari imbere, ahubwo banza ari imbere. Ubu se nigeze njya kwiga njyewe? Aya, reka nkubaze. Ariko nagiye ahantu bitaga Ntabwo wigeze ugera mu ishuri mbese? Yararungurukaga mu Ntabwo Oya. wari wanagiyemo. Uzi no gusoma. Nk'ibambi. Simbona usomara. Umva nkubwire, hari ukuntu mu Kiliziya Gatolika bajyanaga abana ngo nibige. Kwiga gatikisimu. Katikisimu batwigishaga, ariko Bagahita mwiga no gusoma. Yego, rimwe nzi yuko bazamura gutya bakamanura batya, kabiri ugahita akantu ukongera ukakagarura. Ndabizi ni ukuri kw'Imana. Ariko urumva, reka mbabwire, oya, ibyo avuga ni ukuri. Ariko ibintu abana bambwira we. Ibijyanye n'amakayi byabujije ababyeyi. Reka rero Mu bigaragara n'abacuruzi bazamuye. Batazamura, ariko iyo abanyeshuri bari mu rugo, uzi ko abacuruzi ubanza bayabika. Ikindi nanone rindi Barayabika mwuka ikindi kintu nyakwa. gishekeje se, abanyeshuri iyo bari mu biruhuko, nta mubyeyi nanone wibuka kugura iki Kandi baza bavuga, genda uzi ukuntu njye navugaga, njye naravugaga nti ubu ngubu bararuhuka njya kugura amakaye, ariko dore ndinze ngeze iki gihe. Kandi ababyeyi barazizanye baje mu biruhuko. Baje mu biruhuko. Ese wagize ngo Ariko abantu n'abakeneye byinshi Ariko se baruhuka waguze agafuka k'umuceri, ngo ko baza bakahugire bafite inzara n'akakawunga, ugahita ujya kugura amakayi, ntabwo Byose urabitekereza biraza. Reka nkabanzura aba baba bakiri abana, ariko se Uwanjye azajya kwiga ryarira, azajya kwiga nanjye ubutaha, ubwo nanjye nzaba Ese urimo urayabika? Nzaba nayabonye. Ntuzatume umwuzukuru wanjye aguma mu rugo ngo Azahire ku rubaho nk'urwo nahiriye. Urubaho tuzaruvana. Ubundi ko nibagiwe, ntuba warantwerereye. Waribagiwe se? Waribagiwe ubu. Oya, ndacyakenewe. Oya, ntaho nagiye, ntaho navuye. Tuzamusura. Ariko nyirafu, nawe reka nkubwire, warinze ugurisha agasambu, ubwo ngubwo yose niko wayatanze. Ese niba naragurishije isambu nawe usubijeho? Ntabwo Ariko abantu muri abasengerezi koko. Ubu uvuze uti buri muntu nibamuha akantu Akantu. Undi kunywa agafanta. Rubanda mukunda kurya iby'abantu nga nimugende. N'abazagurisha izabo. Namwe ese mbarusha amasambu manini? Nyirafu wakwikojeje hirya. Sinsigaje ahandi mu mukoki, ntimuhazi? Hari ahandi. Umwana araba ari kurangiza. Arangiza se. Azahasubiza. Azongera ahasubiza. Ariko ndabizi, ndabizi. Ariko reka mbabaze. Umusanzu w'umwana ni Reka ishuri. mbabaze. Wenda kuyavuga si ukuyamara, ariko reka mbabaze neza. Yego. Ubu murabona ibi bintu ababyeyi bashyushya umutwe, murabona ari sawa? Nimugerekeho ko noneho banatsinzwe cyane. Ese ubundi biba byatewe n'iki? Biriya bintu rero. Kugira ngo abana batsindwe kano kageni, byatewe Oya. Baratsinze ari benshi ahubwo. Baratsinzwe, mbabarira nyine. Oya. Ntukurikire. Uko wowe yatsinze abana. Uwawe yaratsinze, wumva ko bose batsinze. Oya. Batsinze ari benshi, niyo mpamvu babuze ibigo. Kanyura ikintu mbaganiriza, kanyura ikintu mbabwira, mbabaza. Ahubwo ibyo gutsinda no gutsindwa, byanze bikunze hari abantu baba batsinze n'ababa batsinzwe. Ahubwo bigaterwa n'ahantu mutuye, bamwe bagatsindwa abandi bagatsinda, cyangwa bigaterwa n'amanota abantu leta yafatiyeho. Ahubwo tuganire kuri iki isaba abana mu biruhuko. Wenda mwebwe muri ababyeyi, ni iyihe mpamvu mwabahaye mukimara kubona ko batsinzwe, mukimara kubona imvune mwagize, ibintu nk'ibyo, kugira ngo natwe tutari twatangira kubohereza ku ishuri ibyo tuzabaganiriza? Cyakoze bwiza, ariko disi. Wenda dushobora no guhera ku abantu bazagenda. Batereza. Wanjye Mbona se azagenda ejo. yigura. Ibyo ntarabona. Base muri Ariko vakansi we yitwara ate? Ajya ari umukobwa? Ni umukobwa. Ubu yitwara ate? Nirirwaga mvuga. Dore ko utanamushobora kurusha ikibuno. Data we. Ntambanzure. Nakubwiye ngo navugaga nari narasaraye. Mbese iyi vakansi mbanye ndende. Yirirwaga muri filime. Yego, muri filime. No kurwara kugira ngo rware n'uriya mukobwa yarangeza nkajya kubona umuntu arakarabye sha ese ugiye mukobwa Ngo mu mupira. Ngiye kureba undi mwana twigana amfitiye ikayi. Ese ikayi urimo uriga, ikayi yarigufitiye wigire ute? Hakaba n'igihe agiye ntariga. Sha mukagira Hakaba imana. igihe ngiye kubona nkabona araje saa 3, saa 4, mana yanjye. Ubwo atakubwiye ko ari we agiye kureba ngo amusobanurire. Uduhungu aho ngaho. Imana Reka da. imbabarire gusa. N'uduhungu twajemo se. Imana imbabarire abagiye. Ariko umwana we baba. Yewe yabagiye Oya, nta reka kibazo mbabwire agize nuko. we. Ariko rero nubwo bigenze gutyo, abana baraza bakaruhanya n'ibyo si byose, baraza bakaruhanya bakagorana utuntu nk'utwo. Kandi reka namwe mushubije amaso inyuma mwasanga utwo tuntu mwaratwigeze. Uzi yuko iyo umuntu ukamubaza uti: "Wa mwana we, ugiye hehe, ko hari naho nashakaga kukwitumira cyangwa hari akarimo nendaga gukora?" Ngo ya, ngo ngiye, ngo hariya hirya hari umwana twigana kandi aransobanurira, hari amasomo natsinzwe, hari amasomo natsinzwe aba arimo asobanurira. Ubwo ngubwo wakumva ko koko yari yatsinzwe amusobanurira, uwo mwana akagenda. Yewe rero icyo mbona cyaba kizima, tutiriwe tunajya mu by'abana, kuko n'ubundi abana baratsinzwe, tugomba kwihangana. Icyo mbona kizima, nyirakuru, ni ukuri, icyo mbona kizima ni uko twazajya tubagira inama, tukabaganiriza nabo kuganirizwa cyane witonze. Imyaka bagezemo namwe mwayiciyemo, ni abo kwicara bakaganirizwa. Umwana nimba ari umukobwa asoraba, ese ubu agiye umuganirije ku kintu kijyanye n'imyororokere, ibijyanye Sageze ngo buriya n'imyororokere? Imyororokere. None se uyu nguyu Tedi ntabwo ari umujyanama w'ubuzima? Byageze naho umubwira ngo n'umwana wanjye, nubona kwifata bikunaniye, ujye wemera ukoresha agakingirizo. Aho umuketse se? Nawe reka niyo wibwira. Umwana w'umukobwa se ni ibyo birinda gukeka. Ningenda nawe ufite Umugira inama. No mu byo ujyanye ku ishuri umbwire mugushyiriremo. None aho kugira ngo azanzanire umwana wundi nabyo yagiye ari umwe. Njyewe rero mba numva Numva ntatumuha we. Ntabwo natumuha njyewe. Utwo ntako namuha. Umwana ni ukuri. Twebwe turabyigishwa, ni ibintu twigishwa ko umwana Nabona ko nanjye ndukoresha ukagira imana. Oya, babona umubwiza ukuri. Ariko burya Urabwira umwana ngo niba bikunaniye akira ngo upfunyikire nk'umupfunyikira. Ese Ariko None ntabyo nashobora. Akaza ari babiri, yaragiye ari umwe, ariko nagakoresha ko nta kibazo azaba yirinze. Ese ubwo Uretse maze nkubwire. Bwira Tedi, ngiye Ngewe nsanze kukubaza. mbikubwira. Wakamuhaye umubwiye ngo umuhaye iki? Uretse ariko nkubwire. Ngo mu mpamba nguhaye cyane. Kandi iyo nama ndi kukwigisha nawe uyinyigireho. Ashobora kugenda ari umwe akaza ari babiri, ashobora kugenda ari muzima akaza yaranduye indwara y'agakoko gatera sida. Cyakoze. N'ibindi birwara. N'ibindi birwara. Wari uzi ko burya na kanseri y'inkondo y'umura nayo burya abayandurira mu mibonano mpuzabitsina? Mana ishobora Ubu hasigaye ari indwara Yego, nyinshi. ndabyemera. Nyinshi, Ariko se nyinshi. nzu tuvugishije ukuri, nzafata umwana muhereze impamba? Hariyo wowe afite imyaka ingahe? Yego ko ni mukuru. Afite ingahe? 22. Mujye Wakwiye muragucana kujyana ku izo maso. mpamba. Uwo ni Rero. Nzafate muhe kapoti ngo ngaho jyana ngo Ahubwo ye baba we. ujye usanga wenda Nazo sha. Oya, nanone. Jyana ujye Ariko ubiha reka abawe. mubwire nyirako, burya kuganirizwa ni ingenzi. Mbese nzamubwira, nzazimuha mubwira ngo umuhaye. Erega yaba ari umuhungu, yaba ari Kereka iyo umukobwa, wamumenye, iyo watangiye kumukeka. Kumukeka. Ari n'ukwihishamo ntubimenye ibye, ukazashiduka Oya. ubona inda igeza. Muri Wajya inshuti. unamubaza utese ese ko ndi buri kubyibuha cyane mu nda, agatangira akakubwira ngo ariko se we mama we mba nariye nahaze, ngo kugira ngo bigende gute? Ibintu mugaburira. Ukazashiduka yabyaye. Reka rero jyewe mbagire Ntabyo inama. nabasha. Abana Ni ukuri banyu kw'Imana mubafate ndabarahiye. Mubigireho, mubagire inshuti. Nimumara kubagira inshuti bazajya bababwira byose bibabangamira. Barakuganiriza. Nawe ufite umwana w'umukobwa uramugira inshuti mukaganira, ejo arakubwira ati, Mw'abantu, ati hariya oya. cya sugar daddy, hari iki. Uyu ufite umwana Ibintu byo w'umuhungu kumuha prudence nawe ntabyo akamubwira nshoboye. nawe akamubwira ati hariya hari sugar mummy Oya, ntiwabishobora. ushaka kumpa ibikoresho. Nanjye ndumva byaba bigoranye. Biragoranye, ni ukuri Sinzakura kw'Imana. uri kuza uri kundirira. Ni ukuri kw'Imana ntabwo nabwira umwana wanjye ngo fata.